Bakunzi b'Umukindo TV twongeye kubasuhuza. Aka kanya ni akanya keza, aka ni akanya k'ikiganiro tumaze iminsi tubategurira, ikiganiro cyiza cyane cyitwa bikorwa bite. Ikiganiro bikorwa bite ni hahandi tuzajya tubereka ukuntu ibintu bikorwa. Hari bimwe na bimwe bikunda gukorwa mu rugo bigakorwa n'abatekinisiye, ugasanga batwaye amafaranga, kandi wowe mugabo nawe ubwawe wakagombye gukora subscribe ku Mukindo TV maze ukirebera ukuntu ibyo bikoresho bikorwa kugira ngo bitazajya bigutwara amafaranga. Mukunze kubibona cyane rimwe na rimwe nko ku bikoresho bijyanye n'umuriro, ugasanga mu rugo byarangiritse kandi wakagombye kubyikorera nta kintu kigoye. Ikiganiro cyacu nicyo kigamije, ni ukukwereka wowe mugabo buryo ki ushobora kwikorera ibintu maze bigatuma bidakonsoma ya mafaranga wakagombye gukoresha ibindi. Ikiganiro cy'uyu munsi rero turatangira tubereka buryo ki bensitara inteributeri. Hano hari inteributeri ebyiri murimo murazibona. Kugira ngo mbashe kuzibereka neza muri hangana nshyire mikrofone hasi, ariko amajwi n'ubundi arakomeza kuza. Nkuko mubibona hano hari inteributeri z'amoko abiri. Izi inteributeri zose zicana amatara, ariko iyi ngiyi mubona gutya murayibona gutya ko itandukanye n'iyi ngiyi, ifite utungutu tubiri, utu rero nitwo twatsi. Iyi inteributeri nkuko musanzwe mubibona, iyi ni ya yindi icana amatara abiri. Dukunze kwicanisha itara ryo hanze n'iryo mu nzu ari imwe ibumbiye hamwe. Iyi ngiyi nkuko mubizi noneho rero yatsa itara rimwe. Kuri uyu munsi ikiganiro cyacu bikorwa bite, turabereka uburyo wowe uri mu rugo ubwawe wakinstarira iyi inteributeri utagombye kujya gushaka umutekinisiye. Kugira ngo rero ubashe kuinstara iyi inteributeri hari icyo bizagusaba. Uzakenera iyi ngiyi turnovise. Ubaye utayifite ushobora no kujya ku mutekinisiye akaba yayigutiza. Iyi ngiyi ni testeri ikoreshwa ipima ireba ko umuriro urimo. Turaza kubereka uburyo byose bikoreshwa. Iyi ngiyi ni pense igufasha gukata cyangwa se kuba wahambiranya insinga. Iyi nayo ni turnovise, nayo yagufasha gufunga neza insinga zawe. Tugiye kubereka uburyo iyi inteributeri icana itara rimwe yensitara. Murabona ko hano harimo imyanya ibiri, murimo murabibona hano. Noneho mukabona n'utuvise, ugira gutya twa tuvise ukatworoshya neza, ukabona ko uriya mwenge ucamo urusinga urimo kugaragara. Noneho n'aka ngaka ukagira gutya ukakoroshya, maze ukagenda ugahita ushyiramo za nsinga zawe. Twagiye rero. Mbere yo gukora ibyo ngibyo urabanza ukamenya nimba umuriro wawukubye. Iyo umuriro ukubye rero uhita ubibona kuko ukoresha testeri. Reka tuze hano turebe. Urabona uburyo, murabona izi ni insinga. Hano inteributeri yawo yari yarapfuye, none ubu ngubu tugiye gushyiramo iyindi. Iyo umuriro urimo uhita ubibona. Mukurikire murebe, iyi bayita testeri, ni testinga nimba umuriro urimo. Hano harimo agatara ndiko gahita kabikwereka nuko mutabasha kukabona, ariko iyo ushyize ku rusinga rurimo umuriro gahita gacana umutuku, gatabye ubibona. Testeri rero nta kundi ifatwa, ufata igikumwe ukagishyira kw'aka kantu urimo urakabona, maze ugakoza ku nsinga. Iyo ukojeje ku rusinga rwa mbere ukabona nta muriro urimo, urabona ko ahangaha nta muriro urimo, ariko nidukoza kuri uru nguru umuriro murawubona.
dore byacanye agatara k'umutuku niko gahita kakwereka ko umuriro urimo. Aha rero ikintu uhita ukora ugomba guhita witonda ukamenya ko ubanza kujya kuri fizibure ugakupa umuriro kugira ngo ubashe kwensitara neza ya inteributeri yawe nta kibazo cy'umuriro wagufata ufite. Ubwo tugiye kujya kuri fizibure noneho tubereke buryo ki fizibure bayikupa noneho ukaza ukensitara umuriro wawe. Iyi ni fizibure ubu gutya irakupuye. Hano haba handitseho akajambo on, noneho hejuru akaba hariho akanditse off, byo musanzwe mubizi no kuri za calculatrice. Noneho icyo gihe ugira gutya ukamanura fizibure ukaba urayikupye, ni ukuvuga muri za nsinga zawe ubwo umuriro ntawe ukirimo. Iyo umaze kubikora wumva udafite icyizere uhita ugenda ukongera ugasubira kuri za nsinga ugiye kugira icyo ushyiraho ukareba nimba koko umuriro ntawe urimo maze ukabona gukora igikorwa cyawe. Reka tugende noneho twensitareho ya inteributeri maze twicanire itara ryacu neza bitatugoye. Reka twongere dutesitinge na ya tesiteri yacu. Mwari mwabonye ko uru rusinga rurimo umuriro, ariko kugeza ubu ngubu murabona umuriro ntawe urimo kubera ko twawukupye n'urunguru umuriro ntawe urimo. Iyo bimaze kugenda gutya rero nta kindi uhita ukora, wowe ufata ya inteributeri yawe. Murabona ubusanzwe iyo ari nshyashya zino tuno tuvise tuba dufunze neza duhuye na hariya hasi, nyine murabibona ni ibintu bigaragarira ijisho. Noneho iyo ugiye gushyiramo za nsinga aya mavise ugira gutya ukayoroshya kugira ngo insinga zibashe kwinjiramo. Tusubiye inyuma gatoya, hari igihe ushobora gusanga zino nsinga zidashishuye, ariko izi ngizi zacu kubera ko zari zirimo indi inteributeri urabona bari barazishishuye. Hari igakoresho hano ukoresha iyo usanze zidashishuye, ugira gutya ugafata urusinga witonze neza, nubwo nta muriro urimo ariko ibintu byose burya ni ukwitonda. Ukagira gutya ugakata maze ugakuraho agashishwa hagasigara kano gasinga k'imbere, kuko niko kabasha kugeza umuriro mu cyo ugiye kwensitaraho. Twagiye rero kubera ko izi nsinga zacu zishishuye nta kindi tugiye gukora, tugiye kuzihita tuzishyiramo hano muri ya mavise yacu tworoheje. Nta kundi bigenda ni gutya, kubera ko wazoroheje uhita uzisesekamo maze ukongera ugafunga neza ugakomeza. Murabibona narusesetsemo ubu ngubu rwafashe, murabona ko rwose rudashobora kuvamo. Ugahita uza no ku rundi hano muri ya myanya ibiri narwo ukarusesekamo maze ukongera ugafunga ya vise yawe na turunovise nziza yawe wizeye. Ibyo ngibyo iyo umaze kubikora rero murabona iki bakita ni igikombe, nicyo utu twuma natwo muratubona nitwo twinjiramo hano, noneho tugafata hakoreshejwe ya turunovise. Nuko nguko bigenda nta kundi. Ubu twuma naberekaga kamwe kari hano akandi kari ahangaha, noneho ugahita uza hano kwa ya mavise ukayafunga nk'ibisanzwe, nta bikomeye birimo. Nta mpamvu yo kugira ngo tujye dutanga amafaranga ya buri munsi kandi natwe ibintu twakabyikoreye bigatuma amafaranga yacu agira ibindi yatumarira. Mwebwe mukurikiye Umukindo TV rwose nababwira ko iki ari ikiganiro cyiza kandi kizabagirira akamaro. Mu gihe ushobora kuba urimo gukora nk'ibi ngibi ukumva ubaye wabyibagiwe, wafata ya telefone yawe ukajya ku Umukindo TV ukajya ureba ukuntu ibintu bikorwa nk'uko twabibabwiye. Ubu inteributeri yacu twamaze kuyensitara, murabibona ko inakora neza. Iyo umaze kuyensitara rero nta kindi ukora, kubera ko kuri fizibure uba bakupye wa muriro uragenda ukongera ugakupura. Reka tugende dukupure maze tuze ducane itara ryacu.
interrupteur yacu rero ubu ngubu twamaze kwinstara n'umuriro twawukupuye, tugiye kubereka noneho uburyo ibintu byaciyemo n'uburyo itara ryacu ririmo kwaka neza. Reka ducane, murabona ko byatunganye kandi ni ibintu bitagoye, buri wakireba nawe ubwawe wakikorera warakoze subscribe ku Mukindo TV, ukabasha nawe ko wakifungira interrupteur mu nzu yawe utagombye kujya gushaka. Bakunzi b'Umukindo TV, twagira ngo tubabwire ko iki ni ikiganiro cyiza cyane twabazaniye kandi twizeye ko kizabagirira akamaro. Tumaze igihe cyane kinini cyane turimo kugitekerezaho, ariko wa munsi twababwiye n'ubu duhereye kuri interrupteur icana itara rimwe, ariko twe twaberetse n'indi icana amatara abiri. Ubutaha nayo tuzabereka uburyo bigenda. Wowe ukurikiye Umukindo TV, nagira ngo nkubwire ngo kora subscribe. Iri ni ishuri twakuzaniye, ishuri ridasaba minerivare, ishuri ry'ubwenge rizakugeza kuri byinshi bizatuma wa mutungo wawe mu rugo udasesagurwa, kuko byinshi tuzabazanira bizaba ari bimwe mwatangagaho amafaranga yo mu rugo. Kandi twababwira ko nimukora subscribe ku Mukindo TV, mugakora share ndetse na like, bizabasha kubagendekera neza. Si byiza ko wakiga wenyine. Nimba ubonye aka kantu ukabona kagushimishije, gahe n'abandi bagenzi bawe, maze muze mwiyigire ishuri ryiza. Tuzagaruka tubereka n'ibindi kandi bizabashimisha cyane. Murakoze mwebwe mwari mudukurikiye. Bikorwa bite y'uyu munsi yari yo kwinstara interrupteur bitakugoye maze ugacana itara ryawe? Ngewe ubategurira iki kiganiro nitwa Emmanuel Sezikeye aka Sezibi ku izina banziho. Murakoze cyane, naho ubutaha.